Yesu nashimwe cyane, twongeye kubaramutsa. Imana yacu nishimwe, Imana ihabwe icyubahiro. Reka mbabwire ngo amahoro y'Imana abe kuri mwe, Imana ibagirire neza. Turabashuhuje abari hirya no hino, Imana ibaha umugisha. Abakurikiye radiyo umucyo, Imana ibagirire neza. Kuri mikoro ni Pastor Jackie. Iyi ni isaha ikiganiro amahirwe ya kabiri. Imana yacu nishimwe kandi Imana ibaha umugisha. Ndanezerewe cyane kubana namwe, ndanezerewe cyane kuba ngarutse ngo tubane mu ijambo ry'Imana. Imana yo mu ijuru ibaha umugisha kandi Imana ibagirire neza. Ndabashuhuje mwese inshuti zanjye, abantu tubana mu kiganiro amahirwe ya kabiri. Buri munsi murabizi neza ko iyo ari isaha yo kugira ngo twakire amahirwe ya kabiri. Imana yo mu ijuru ibaha umugisha. Rero reka mbwira abasangwa ngo Imana ibagirire neza. Reka mbwire n'abashyitsi batwumvise aribwo bwa mbere, bakaba aribwo bwa mbere bateze amatwi iki kiganiro amahirwe ya kabiri. Reka mbabwire ngo ni isaha yo kwakira amahirwe ya kabiri. Imana ikumpera amahirwe ya kabiri mu izina rya Yesu. Ni Imana ibasha gushumbusha umuntu, ni Imana ibasha kongera kuguha ibyiringiro, ni Imana ibasha kongera kugukomeza. Umuntu atabasha kuba yagukomeza, umuntu nta kintu yavuga ku buzima bwawe ngo wongere ugire ihumure, ariko dufite Imana itanga ihumure. Imana yacu nishimwe cyane. Ngo nuko Yesu abwira abantu ngo mwese abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura. Imana itugirire neza. Turashimira Yesu ko yavuze ngo mwese, ntabwo yigeze arobanura, ntabwo yavuze ngo abize, ntabwo yavuze ngo abakiranutsi cyane, ntabwo yavuze ngo abaturuka aha n'aha, ngo abo muri Kongo nibo nzarengera. Oya, yaravuze ngo mwese abarushye n'abaremerewe. Bivuze ngo Imana ikeneye abantu barushye, ikeneye abantu baremerewe. Niba wumva uremerewe, ujye umenya ko iyo ari ingingo yo kukurengera. Niba wumva urushye, ujye umenya ko ari wowe Yesu akeneye. Imana yacu nishimwe cyane. Haleluya. Imana ngo ikeneye abantu bafite ibibazo, mu gihe isi yo idakeneye abantu bafite ibibazo, ariko Imana ikeneye abantu bafite ibibazo. Imana ishimwe cyane. Kuba ufite ibibazo ni ikintu kikwereka yuko Imana igukeneye, mu gihe isi yo itagukeneye, ariko Imana yo iragukeneye. Imana ishimwe cyane. Rero muri kumwe na Pastor Jackie mu kiganiro amahirwe ya kabiri. Pastor Jackie guturuka Kabeza. Imana ibaha umugisha kandi Imana ibagirire neza. Imana ibiyereke ni ukuri. Uwiteka Imana abe mu ruhande rwanyu. Mbahaye ikaze rero twakira amahirwe ya kabiri. Ndagira ngo namwe mumikaze mumbwire ngo ikaze kandi akira amahirwe ya kabiri. Erega nanjye ndayakeneye, nkeneye amahirwe ya kabiri. Nkeneye amahirwe ya kabiri ni ukuri. Nanjye muyanyifurize kuri 0781 15 27 36 0781 15 27 36. Mumbwire ngo ikaze kandi akira amahirwe ya kabiri. Imana ibaha umugisha, Imana ibagirire neza. Ndabashuhuje kandi ni ukuri. Uyu ni umunsi udasanzwe. Uyu ni umunsi Imana igiye kubana natwe mu masengesho, mu ijambo. Imana iraza gukora imirimo. Ntago nzi uko umeze, ntago nzi uko uhagaze, ariko ngo ibasha gukora ibiruta cyane ibyo twibwira, ibyo dutekereza ndetse n'ibyo dusaba. Imana ibasha gukora ibi birenze. Imana igukorera ibirenze ibyo usaba. Imana igukorera ibirenze ibyo utekereza. Imana iguterurira haremereye. Hari ahantu haremereye mu buzima bwawe, ariko uyu munsi aba ariho Imana iguterurira, kuko wowe ntago wahashobora. Imana ibaha umugisha, Imana ibagirire neza. Ndashimira abantu bari kumikaze, ndashimira abantu bari kunsabira amahirwe ya kabiri. Ni ukuri namwe Imana yabahe mu izina rya Yesu Kristo. Imana ibaha amahirwe ya kabiri, amahirwe isi yakwambuye. Imana
ibasha kuyaguha. Amahirwe uwo wari wiringiye yakwambuye, Imana ibasha kuyaguha, Imana ibasha kuyagusubiza. Imana yacu nishimwe kandi nukuri Imana irashoboye. Imana tubabwira twarayibonye, twabonye Imana, twari turushye, twari turemerewe, ariko tubona Imana. Twabonye Imana ivugana natwe, imiryango idahari, ababyeyi bari kure, inshuti ziri kure, isi iri kure yawe utayibona, ariko ijwi ry'Imana rikaza rikavuga ngo mwana wanjye ndi kumwe nawe. Imana ishimwe. Imana yamara kubikubwira ugakomera, Imana yamara kubikubwira ugasubizwamo imbaraga. Reka nkubwire ngo nawe Imana iguha imbaraga mu izina rya Yesu. Reka iki gitondo wumva ijwi ry'Imana, reka iki gitondo Imana ikwiyereke cyane mu izina rya Yesu Kristo. Wasanga Imana yarakwiyeretse umwaka ushize, ariko Imana yongera igaruke, Imana yongera igaruke mu izina rya Yesu Kristo. Wowe unkurikiye ndakwifuriza ko Imana yagaruka, Imana igaruke, Imana igaruke. Wigeze ubona Imana, ariko Imana igaruke mu izina rya Yesu Kristo. Yo data wa twese ajya agaruka, data wa twese ajya agaruka. Ngo umunsi umwe uriya mupapa, uriya mubyeyi wa Samusoni, ngo umudamu aramubwira ngo aha hantu havuye umugabo, ngo ni marayika, ngo arambwiye ngo nzabyara umwana w'umuhungu. Ariko ngo nuko aramubwira ngo niba koko ari marayika ubivuze yongera agaruke. Nawe ndakwifuriza ko marayika yagaruka. Wigeze umubona, ariko marayika agaruke mu izina rya Yesu Kristo. Marayika agaruke mu rubanza rwawe, marayika agaruke muri ubwo bukode, marayika agaruke kuri ubwo burwayi, marayika agaruke mu izina rya Yesu. Imana ibaha umugisha cyane. Ndabashimiye ko mwampaye ikaze, ndabashimiye ko mugikunda Imana, ndabashimiye ko mucyumva ijambo ry'Imana. Nukuri ni Pastor Jackie ugarutse. Ndashimira Imana yuko ikintije ubuzima, ndashimira Imana ko ikimfitiye icyizere, ndashimira Imana yuko imfitiye icyizere, kandi nawe kugirira icyizere mu izina rya Yesu Kristo. Ni Imana igitugirira icyizere abantu batakidufitiye, ni Imana igitugirira icyizere isi itakidufitiye, ariko ikatugirira icyizere, ikadukoresha, ikatubitsa ibyayo, ikaturagiza amatorero. Kandi nukuri ni Imana ireba nkuko abantu batareba. Imana ishimwe kandi Imana yacu ihabwa icyubahiro. Ndabashimiye cyane. Reka dusenge twumve ijambo ry'Imana ritwinjiza mu mahirwe ya kabiri. Imana ishimwe cyane. Uwiteka Nyiringabo, byiringiro byacu, Imana yacu, Imana ishobora byose, Imana idasaza, Imana idacuyuka, Imana ihora ari Imana, se umwami wacu Yesu Kristo, turagushimye. Tugushimiye ku bw'aka kanya, tugushimiye ku bw'iyi saha, tugushimiye data ku bw'iki kiganiro. Waravuze ngo ushaka gutanga amahirwe ya kabiri, warambwiye ngo uhaye amahirwe ya kabiri Abanyarwanda. Mana data ndagushimye, data wa twese, ndakwinginze ngo mwami ushyigikire ijambo wavuze. Uwiteka mwami, kuko uririnda ibihe n'ibihe. Yo data ndakwinginze ngo iri jambo wavuze urishyigikire. Mana ndasenze kugira ngo abantu bahabwe amahirwe ya kabiri, ndasenze kugira ngo abari bagiye kwiyahura mwami Imana basubizwemo ibyiringiro, ndasenze kugira ngo abaguye bongere babyuke, ndasenze kugira ngo data wari urushye mu mutima yumva nta muntu wamuruhura, Mana umuruhure. Ndahamagara amahirwe ya kabiri, mahirwe ya kabiri, amahirwe ya kabiri yongera kubaka ingo, amahirwe ya kabiri agarura agakiza, amahirwe ya kabiri agarura ubuzima, amahirwe ya kabiri agarura ibyiringiro, amahirwe ya kabiri agarura akazi, amahirwe ya kabiri agarura umutekano mu mitima y'abantu. Uwiteka mwami Imana, data wa twese, reka umuntu wese uteze amatwi radiyo Umucyo yumve amahirwe ya kabiri mu mutima we, yumve amahirwe
amahirwe ya kabiri mu buzima bwe. Urashoboye Uwiteka kandi urabasha. Izina ryawe rishimwe, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Data wa twese, byashoboka ko hari umuntu uduteze amatwi ariko ari gutekereza yuko ibye byarangiye, ariko Uwiteka mwami, ngo aho birangiriye niho kuri weho biba bitangiye. Reka bitangire mu izina rya Yesu. Reka bitangire kuri uyu mubyeyi, reka bitangire kuri uyu mupapa, reka bitangire kuri uyu mukobwa, reka bitangire kuri uyu musore mu izina rya Yesu Kristo. Mana Data, ongera utange itangiriro ku bana bawe Data, utange itangiriro mwami. Hari abadafite aho bahera, hari ababona byararangiye, ariko Uwiteka mwami, ndakwinginze ngo utange itangiriro ku bwoko bwawe, utange itangiriro ku bantu bawe mu izina rya Yesu. Uwiteka mwami Mana, ongera utange itangiriro, ongera utange fondasiyo, ongera utangirane n'abantu bawe baragiye bibapfiraho, bibazambiraho, ariko mwami ndakwinginze ngo utange itangiriro. Izina ryawe rishimwe kandi mwami wanjye, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Ndagushimye kunyumvise, ndagushimye kubikoze, ndagushimye ko hari ibyo uri bureme, ndagushimye ko hari ibyo uri bukore. Izina ryawe rishimwe, ndasenze nizeye mu izina rya Yesu Kristo, amena. Yesu nashimwe cyane, Yesu nahabwa icyubahiro. Imana ikomeze ibampere umugisha kandi Imana ikomeze ibagirire neza. Numvise ijwi ry'Imana rimbwira ngo buri muntu wese uduteze amatwi yakira itangiriro. Hari ibyagiye bigupfiraho, hari ibyanze, hari ibyo wishe, hari bitaragenze neza, ariko Imana itanze itangiriro. Imana iguha umugisha, Imana ikugirire neza. Watura ijambo rivuga ngo nakiriye itangiriro riturutse ku Mana. Iyi Imana iguhaye itangiriro ibana nawe, iyi Imana itangiranye nawe isozanya nawe. Hari ibintu wagiye utangira ariko utari kumwe n'Imana, ariko akira itangiriro riturutse ku Mana. Ugiye kongera gutangira ariko utangiranye n'Imana, kandi Imana izakugirira neza. Haleluya. Imana rero ibaha umugisha. N'ubundi tugiye gufatanya ijambo ry'Imana riri mu itangiriro, n'ubundi nk'uko Imana iduhaye itangiriro. Imana ishimwe, Imana itugirire neza. Itangiriro igice cya mbere umurongo wa mbere. Aleluya. Itangiriro igice cya mbere umurongo wa mbere. Imana itugirire neza. Haleluya, haleluya. Ngo haravuga ngo mbere na mbere Imana yaremye isi n'ijuru. Umurongo wa kabiri, isi yari itagira ishusho, yariho ubusa busa, umwijima wari hejuru y'umuhengeri, maze umwuka w'Imana yagendagendaga hejuru y'amazi. Imana iravuga iti habeho umucyo, umucyo ubaho. Aleluya. Imana ibona umucyo ko ari mwiza. Imana itandukanya umucyo n'umwijima. Imana iduhana umugisha cyane. Haleluya. Ni itangiriro igice cya mbere umurongo wa mbere tugeze ku murongo wa 4. Haleluya, haleluya. Imana yacu nishimwe cyane. Mwuzaniye ijambo rivuga ngo iki ni igitondo Imana iguhaye ishusho. Uwiteka Imana kugirire neza, Uwiteka Imana kurengere mu izina rya Yesu Kristo. Ubu ni ubuhanuzi bwawe, ni wakira ishusho. Maze iminsi nta shusho, ariko Data yakurebye aravuga ngo umwana wanjye nkwiriye kumuha ishusho. Imana yacu ishimwe cyane. Bene Data, ngo isi yari iriho gusa, ngo itariho ishusho, ngo idafite ishusho, ngo umwuka w'Imana ngo yagendagendaga hejuru y'amazi. Imana itugirire neza. Haleluya, haleluya. Reka nkubwire ngo Imana yarabibonye. Wa mubyeyi we, Imana yabonye urwo rugo ibona nta shusho. Wa mukobwa we, Imana yabonye ubukobwa bwawe, ibona ubukumi bwawe, ayiwe ibona nta shusho ririmo. Wa musore we, Imana yarakurebye ibona ubuzima bwawe nta shusho bufite. Ariko iki gitondo ni Imana ije gutanga ishusho. Nimwakira ishusho mu izina rya Yesu Kristo, kubera yuko ibintu bidafite ishusho nta n'izina biba bifite. Ibintu bidafite ishusho ubiburira izina. Iyo ibintu bidafite ishusho ubura uburyo wabisobanura. Ibintu bidafite ishusho ubura
urwego wabishyiramo, ariko turashimira Imana ijya imenya yuko nta shusho. Haleluya, haleluya. Data wa twese nadusange, data wa twese naturengere. Ushobora gukura ababyeyi ugasanga nta kintu na kimwe bigeze baguteganiriza, banabiteganya bigahomba, ugasanga ukisanga ahantu nta shusho, ukisanga ahantu nta shusho, ugasanga nta cyerekezo. Ariko reka nkubwire ngo iki gitondo Imana ije kuguha ishusho mu izina rya Yesu Kristo. Hari ubuzima butagira ishusho, hari ubuzima butagira ishusho, ubuzima butagira inshuti, ubuzima butagira icyerekezo, ubuzima butagira imikorere, ubuzima butagira wakubwira ngo humura, ubuzima butagira wakubwira ngo komera, ubuzima butagira wakubwira ngo nyura muri iyi nzira. Ariko turashimira Yesu, niwe mwiza rata, niwe ubishoboye, niwe ujya ubigenza neza agatanga ishusho, ishusho ikaboneka. Imana yacu nishimwe. Reka nkubwire ngo iki gitondo Imana itanze ishusho ku bantu bizeye, ku bantu bari maso. Imana yo mu ijuru itanze ishusho. Bene data, hari igihe umuntu aba mu buzima ariko ukabona nta shusho. Imana itugirire neza. Ukazajya ubona umwaka urashize, undi uratashye, ukumva ngo bari kubyina iriya ndirimbo ivuga ngo bonane, ngo bonane bonane. Yego, bonane ikarangira, ejo hakagaruka indi bonane. Ayiwe, noheri zikaba noheri, ariko ukabona ntabwo uzi ibyo urimo. Ukabona abandi baratangira ibintu bikemera, bigakunda, bikarangira. Ayiwe, Imana iturengere, Imana idutabare. Atari uko udafite ubwenge, atari uko udafite imbaraga, ayiwe uzi no gushakisha, ariko ibyo ukoze byose bigapfa, ibyo ukoze byose bikanga, kubera yuko nta shusho uba ufite. Ariko reka nkubwire ngo iki ni igitondo Imana itanze ihumure, iki ni igitondo Imana ikoze imirimo, iki ni igitondo Imana yigwatirije. Imana yacu nishimwe cyane. Uvuge ngo nkeneye ishusho, ubwire Imana ngo nkeneye ishusho. Nukuri ukeneye ishusho, ukeneye ishusho. Haleluya. Imana yacu ishimwe cyane. Imana ikumpera ishusho. Wasanga uri gusaba amafaranga, wasanga uri gusaba ibindi, ariko reka nkubwire ngo ntacyo byamara nta shusho. Ariko iyi shusho ryabonetse ibintu birikora. Iyi shusho ribonetse abantu barizana ku buzima bwawe. Iyi shusho ribonetse akazi karaboneka. Iyi shusho ribonetse Imana ikongera iminsi yo kubaho. Iyi shusho ribonetse igisuzuguro kikuvaho. Iyi shusho ribonetse abakuvugaga babura icyo bavuga. Uwiteka Imana akumpera ishusho. Reka nkubwire ngo hasigaye igihe gitoya, hasigaye igihe gito, hasigaye igihe gito. Uyu mwaka ukarangira, ariko reka nkubwire ngo mu izina rya Yesu ndagusengeye ngo uyu mwaka nturangire Imana itaguhaye ishusho. Uyu mwaka nturangire Imana itaguhaye icyerekezo. Uyu mwaka nturangire Imana itaguhaye adresse. Uwiteka Imana ibasha gutanga amahirwe ya kabiri, ni nayo ibasha gutanga ishusho. Uwiteka Imana tugirire neza. Haleluya. Imana iguha ishusho ngo niyo inyuranye ibihe n'imyaka, ikimura abami, ikimika abandi. Imana ishimwe. Iyo Mana ibasha kunyuranya ibihe, niyo Mana ibasha gutanga ishusho. Imana itugirire neza kandi Imana itwiyereke mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Reka twongere dusome Yesaya 54. Iki ni igitondo cy'ubuhanuzi. Amen, amen, amen. Murongo wa 4 haravuga ngo witinya kuko utazakorwa n'isoni, kandi wimwara kuko isoni zitazagukora, ahubwo uzibagirwa isoni zo mu buto bwawe n'umugayo wo mu bupfakazi bwawe ntuzawibuka ukundi, kuko umuremyi wawe ari we mugabo wawe. Uwiteka Nyiringabo niryo zina rye, Uwera wa Isiraheli niwe mucunguzi wawe, azitwa Imana y'isi yose. Uwiteka
uwiteka aguhamagaye nk'umugore w'igishubaziko ufite agahinda mu mutima, umugore wo mu busori yasenzwe. Niko Imana yawe ivuga, mbaye nkuretse akanya gato ariko nzagukoranya ngo ufitiye imbabazi nyinshi. Nakurakariye uburakari bituma nkwima amaso akanya gato, ariko nzakubabarira nkugirire imbabazi zihoraho. Niko Uwiteka umucunguzi wawe avuga. Ibyo ndabihwanya n'iby'umwuzure wo mu gihe cya Nowa, nk'uko narahiye ko umwuzure wo mu gihe cya Nowa utazongera kubaho ku isi, niko narahiye ko ntazakurakarira nkaguhana. Imisozi izavaho n'udusozi tuzakurwaho, ariko imbabazi zanjye ntizizakurwaho, kandi n'isezerano ry'amahoro nagusezeranije ntirizakurwaho. Niko Uwiteka ukugirira ibambe avuga. Yewe urengana ugahungabanwa n'inkubi y'umuyaga ntuhumurizwe. Amabuye yawe nzayateraho amabara meza, imfatiro zawe nzazishingisha safiro. Imana yacu ishimwe cyane. Haleluya. Rabine taya orebone fodotaya erebone faya. Iminara yawe nzayubakisha amabuye abengerana, kandi urugabano rwawe nzarushingisha amabuye anezeza. Abana bawe bose bazigishwa n'Uwiteka, kandi bazagira amahoro menshi. Uzakomezwa no gukiranuka, agahato kazakuba kure kuko utazatinya. Uzaba kure y'ibiteye ubwoba kuko bitazakwegera. Ahari bazaterana ariko sijya uzaba ubateranije. Uzagukoraniraho wese azagwa ari wowe azize. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Bene data, Imana yacu nishimwe cyane. Aya masezerano yose Imana iri kuyaguha kubera yuko iguhaye ishusho. Imana ishimwe cyane. Ijambo riratubwiye ngo amabuye yawe nzayateraho amabara meza, imfatiro zawe nzazishingisha safiro. Imana ishimwe cyane. Reka nkubwire ngo amabuye yawe Imana ije kuyaha amabara. Ndabona Imana itanze amabara. Imana ishimwe cyane. Amabuye yawe, haleluya, amabuye yawe nzayateraho amabara meza rata. Ndashimira Yesu utugiriye impuhwe, ndashimira Yesu utugiriye ibambe, ndashimira Yesu utugarutseho, ndashimira Yesu ugiye kubana natwe. Imana ishimwe. Nakubwiye ngo iminsi mike isigaye kugira ngo umwaka urangire. Imana ingirire imbabazi, Imana imbabarire kumpera ishusho. Uyu mwaka nturangira utabonye ishusho, kubera ko Imana ibasha kubikora, Imana ibasha kubirema. Haleluya. Ariko Imana impaye isezerano ngo ndiguhe, ngo ni Imana igiye gufata amabuye yawe ikayasiga amabara meza. Imana ishimwe cyane. Tujya tubona amazu meza, ariko inzu y'abatari bayisiga ntabwo iba ifite ishusho. Ariko reka nkubwire ngo Imana ije kugusiga. Akira gusigwa n'Imana. Imana ishimwe cyane. N'amazu yo tuyanyuraho turavuga ngo ni yanze ifite porotaye y'ubururu, turavuga ngo ni yanze ifite porotaye y'umweru, turavuga ngo ni yanze ifite porotaye y'icyatsi, turavuga ngo ni yanze ifite amabati y'ubururu. Haleluya, haleluya, haleluya. Akira ishusho, akira ibara, kubera ko Imana iritanze. Imana ishimwe, Imana ihabwa icyubahiro. Haleluya, haleluya. Ndashimira Imana ijya imenya ibidukwiriye, ndashimira Imana ijya imenya ibyo dukeneye. Weho wasenga ariko utazi ibyo usengera, weho waririmba ariko utazi ibyo uririmba. Ariko reka nkubwire ngo mu bintu Imana ikoze, izanye amarangi, izanye amabara. Imana ishimwe cyane. Imana igukureho ibintu bimeze nk'ibikororombya. Ibikororombya, mukorombya niwe udashobora kumenya ngo ibara ryawo ni irihe. Imana itugirire neza. Nukuri hari igihe umuntu aba umukobwa ariko akazajya yibaza ati ariko se Mana, ndi umukobwa, ndi umugore, ndi mu cye cyiciro, kubera impamvu nuko ntabara. Hari igihe umuntu yibaza ati ariko se ubu ndi umusore, ndi umupapa, bikakuyobera. Haleluya. Imana itugirire neza. hari wajyaga dusetsa akatubwira ati se ko abandi bavuga ngo nabafiyemere, ati njyewe nzajya mvuga ngo iki, nzajya mvuga ngo ndi umufiyepere, nzajya mvuga ngo ndi umugarisopere, nzajya mvuga ngo iki. Yarangiza agaseka natwe tugaseka. Ariko reka nkubwire ngo hari igihe rwose umuntu ayoberwa niba ari umufiyepere, umuntu akayoberwa niba ari umugarisopere, umuntu akayoberwa ibyo ari byo, abandi bakiperezanta, wowe ukatitira, ugatangira gutitira,
umwanya wo kwiperezanta hari abantu batitira, reka mbibire ibanga, hari abantu banga uriya mwanya bakawanga cyane, bakajya banavuga ati yaba bitari bibayeho twaba tugize amahirwe. Imana itugirire neza. Muzareba abantu bose murarika mu rusengero, arakubaza ngo abo hantu uzanjyana ngo bajya bakira abashyitsi ngo bakabahagurutsa, ngo niba babahagurutsa ngewe sinzaza. Biriya ni ibikomere biba byibereye mu bantu. Umuntu ari kwibaza ati ese buriya ubundi nkanjye navuga ngo iki? Ubuse nzava ndi umumama, none se ko nta mugabo mfite nzavuga se ngo ndi umukobwa? Ubu se abantu bazabona ndi umukobwa, ukibaza ibintu bikakuyobera, ibintu bikakurenga. Imana itugirire neza, Imana idutabare. Ayiwe, ukabona abo mwashakiye rimwe barabyaye, abandi bari kuzukuruza, wowe ukazajya wibaza se ubu ndavuga ngo ndi umubyeyi, ndi umubyeyi se w'abana bangahe? Ndavuga ngo iki? Imana iturengere, Imana idutabare bene data. Imana iguha ishusho, nyamara Imana ikumpera ishusho. Papa wawe ntiyariguha, mubyeyi wawe ntiyariguha, mushumba wawe ntiyaguha ishusho, ariko data aravuze ngo muri iki gitondo Imana imanuye amekikoro. Imana ishimwe cyane. Akira ibara, akira ubururu, akira umweru, akira umuhondo, akira icyatsi. Muri makeya hari ibintu Imana isobanuye, hari ibintu biba bidasobanutse. Imana ishimwe cyane. Ugasanga umuntu aravuga ngo ni pasiteri, wamubaza aho akorera akahabura, akakubwira ngo cyakora ngo muri mirongo ingahe ngo najyaga ngo nyobora itorero. Yewe uri pasiteri ariko nta bara ufite, ariko akira ibara mu izina rya Yesu Kristo. Umuntu bakamwitirira izina, umuntu bakamwitirira ibi n'ibi, ariko muri we azi ko ntabyo. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Hari umuntu wigeze guhaguruka arigisha, arabwiriza, yari kubwiriza abashakanye, ababwira ngo ugomba kwikorera umusaraba wawe, ngo kubera yuko umusaraba wawe ngo niwe uzambukiraho. Imana itugirire neza. Noneho haboneka mu mugore araturika araseka pasiteri wari ukubwiriza. Pasiteri amubaza ati kuri guseka se uri guseka iki? Aravuga ati ndasetse, ati nibyo ubwirije ndabisetse, ati nk'ubu uri kubwiriza ngo abantu bikorera umusaraba wabo. Ati yego nibyo, ati umuntu ashobora kuba afite umugabo amumereye nabi, atari ko byibuze bari kumwe. Ati ngewe, ati nk'ubu ko umusaraba wanjye wanshitse ukagenda ukajya muri Zambia, ati nkawusangayo, ati ukongera ukajya muri Zimbabwe, ati nkawusangayo, ati ukongera ukajya muri niba ngo waragiye ngo niba ngo ari muri Cameroon, ati nk'uwo musaraba, ati ubu noneho ndi mu Rwanda, ati ubuse, ati ngewe ndawiruka, ati ndawikorera nkukuye he? Ati ko noneho ngewe ibyo muri kwita umusaraba byanshitse bikanigendera. Imana itugirire neza. Urumva ko uwo mugore nta cyiciro yararimo, nta ruhande yararimo. Abandi barapfakaye, abandi baraharitswe, abandi bari kumwe n'abagabo bamereye nabi wera, ariko byibuze bari kumwe nabo. Ariko we umusaraba we ntawe ari kubona byibuze ngo nawikorere. Umugabo ntiyapfuye, umugabo ntiyashatse, mbese ntabara. Haleluya. Ariko papa aravuze ngo abwiye abantu ikibazo nuko mutakizera. Bene data reka twongere twizere. Wirebera Imana mu bibazo ufite, rebera Imana mu byo iri kukubwira, rebera Imana mu bumana bwayo, rebera Imana mu bushake bwayo, rebera Imana mu bushobozi bwayo. Imana ishimwe, Imana ihabwa icyubahiro. Haleluya. Yesu abasha gukora, Yesu abasha kubikora, ngo kubera ko isi yari iriho idafite ishusho, ariko Imana iramanuka iyi ishusho. Niko nawe Imana igiye kukumpera ishusho. Aya mezi asigaye ndakubwiye ngo Imana iratanga ishusho ku bantu bayo. Ababyeyi nibakira ishusho, abakobwa nibakira ishusho, abasore nibakira ishusho, abapapa nibakira ishusho, abakozi b'Imana nibakira ishusho. Imana yacu ishimwe, Imana yacu ihabwa icyubahiro. Haleluya. Ndabona hari imbaraga zigiye kuduha ishusho, ndabona hari imbaraga zigiye kuduha icyerekezo, ndabona hari imbaraga zitanze kuvuga ngo noneho ndi muri uru ruhande. Imana ishimwe. Bene data muranyihanganira, narwaye gripe, ngo tukiri mu isi dufashe ibihe mu ntambara, nuko uzajya twihangana kandi mujye munadusengera. Murumva noneho ryajwi ryanjye byahumiye ku mirari, ariko Imana yo irabasha, Imana yacu iracyabasha. Imana itugirire neza. Haleluya. Yesu nashimwe, Yesu nahabwa icyubahiro. Ubu buhanuzi burakomeye, ubu buhanuzi ntago busa
budasanzwe. Imana ishimwe cyane. Njyewe Imana yagiye inyibwira amagambo nk'aya, nabaga ndi mu buzima bubi, nabaga ndi mu buzima budafite ishusho, budafite icyerekezo. Umugabo witwa Yesaya ndamukunda, nawe umunkundire. Imana ishimwe cyane. Muririmbyi yararimbye aravuga ngo niba unkunda rata unkundira Imana. Hari ibintu byo muri Ezekiyeli ni byiza, ariko ntabwo Imana igeze impa Ezekiyeli. Ndi mu ntambara, ndi mu mubabaro. Ntabwo nigeze mbona Ezekiyeli, sinigeze mbona Yeremiya, sinigeze mbona ngo Abakorinto. Oya, Imana ishimwe cyane. 2013, 2014, 2015, 2016, 2017, 2018, imyaka igoye ku buzima bwanjye, imyaka y'umubabaro, imyaka y'agahinda, imyaka nasengaga ntafite icyerekezo, imyaka nasengaga ntafite inzira, ariko nkazajya mfata Bibiliya. Ndabyibuka nari mfite Bibiliya nini, narambura nkaba ndambuye muri Yesaya. Haleluya. Nkaba nikubise kuri Yesaya 50 kuko Umwami Imana izantabara. Mwumva ndahumurijwe uwo munsi nkirirwa neza. Mwongere nkarambura nkaba nikubise muri Yesaya 62. Ayiwe, umuntu wanyuze mu ntambara Yesaya arayiboroka akayifata. Imana ishimwe, Imana ihabwa icyubahiro. Yesaya ni umuhanuzi w'amahoro. Akira amahoro mu izina rya Yesu Kristo. Imana ikumpera ihumure, Imana ikumpera amahoro. Haleluya. Nkaba nikubise Yesaya 60, nkaba ndabonye ijambo rivuga ngo nubwo waretswe ukangwa niyabe hari ukikunyuramo, ariko nzagusumbisha ahandi hose nguha ubwiza bw'ibihe bidashira. Umunsi ukaburije mwongera nkarambura, Imana ikangera ikankubita Yesaya. Yewe ngo dore nkwambuye igikombe cy'ibidandabiranya. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Ariko nubwo yabwiraga ibyo byose, n'iri jambo yararimbwiraga ikankubita Yesaya 54. Haleluya, haleluya. Umukozi w'Imana watashye. Haleluya. Imana imuhe iruhuko ridashira. Umukozi w'Imana Theo Inzahuke. Haleluya. Niwe wigeze kubwiriza ati Imana igidukubita ibiporofene, ati kuko Umwami Imana izanabara, ikongera gukubita cya parasitamoro, ikakubwira ngo mugarutseho, ikongera ikazana ko wari teme uyo wageze mu ndembe, ikakubwira ngo nabaza ndagutabara rata. Imana yacu ishimwe. Ariko reka mbabwire, ntabwo Imana ibiri kuduha morale, Imana ibiri kutubwira ibintu izakora, Imana ibiri kutubwira ibintu. Umva, mbese iri jwi ry'Imana mujya mwumva, mbese ni nk'iri gusunika, ni nk'ikubwira ngo komeza urugendo, nirifuti, nirituma uticara aho ugeze. Imana ishimwe. Rero mu bintu Imana yambwiraga bene data harimo niri rivuga ngo amabuye yawe nzayateraho amabara meza. Haleluya. Rero reka nkubwire ngo nawe amabuye yawe uri kuyareba gutya, nta bara ririho, n'ibibuye biteretse ahantu, nta bara, nta n'ukwitayeho, nta n'uwiteguye kubigusigira. Ariko ndashimira Yesu ujya uzana ibara agasigaho, akagera kwa Dativa agasigaho umuhondo, akagera kwa Shantara agasigaho umweru, akagera kwa Bosiko agasigaho umutuku. Haleluya. Imana igere ku izina ryawe inshyiriraho akabara. Imana yangira ibasha kugushyiriraho ibara. Wa mukobwa we, Imana iguha akabara, yaguha fiyanse. Iryo ni ibara. Mu bafite fiyanse ntawe urimo. Imana ishimwe. Hari wigeze kumwe ngo nsengera, ati mami ndagushaka, noneho nzaza mu rugo usengere. Ndamubwira nta kibazo uzaze. Abaraje ngira ngo hari ikindi cyifuza nzaniye. Mami nsengera, mami noneho nta n'uwo kumbeshya mfite. Imana itugirire neza. Ntabara noneho mami, uzi ko nabambeshyaga bagiye. Ayiwe, murumva ko byari bikomeye. Haleluya. Rero naramusengeye, ariko uyu munsi Imana yamuhaye urugo, abyaye kabiri. Urumva rero izo ni intambara duhura nazo. N'abatubeshya bajya bagenda. Imana itugirire neza. Tugera mu gihe abatubeshya nabo bagenda. Ariko ibi bibuye mubona dufite,
nimuhumure, Imana igiye kuza gusigaho amabara, kandi ngo ayo mabara bari meza. Ndashimira Imana ko muri iyo myaka yose nanyuzemo, ni ukuri nta bara nari mfite. Najyaga ninyurira hano i Kigali nkavuga se Imana bimeze bite, bikaza kugera nyuma nkibuka ko ndi butahe Kabeza, Imana iha umugisha, haleluya, nkatega nkataha. Yo, Imana itugirire neza. Ariko papa wanjye, Mana yanjye nziza itarigeze insiga, ndayishimiye. Yarambwiraga ngo amabuye yawe nyamara wa mwana wanjye nzayasiga amabara meza. Nkavuga ariko ibyo bintu uri kumbwira ni ibiki? Ayo mabuye se, yo Mana, Imana ishimwe cyane. Reka mbabwire, ijambo ry'Imana n'ubuhanuzi butavangiye. Hari abazakuvangirwaho, uzambara baze bakubwire yuko ugiye muri Amerika, niwambara nabi bakubwire yuko ngo ukora mu rugo, nuko abahanuzi twabaye twarasaze. Imana itugarurire ubuhanuzi buzima. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe. Hari murumuna wanjye wajyaga nsetsa kuko twebwe duturanye n'ubutayu bwa Samuduha, akambwira ati ngiye mu butayu, ati ngiye kureba ukuntu abantu bambona. Tese ugiye kureba ukuntu abantu bakubona ubwo bimeze bite? Ati iyo ngiyeyo nambaye n'abati bambwira yuko Imana impinduriye akazi ngo nakoraga mu rugo, ati nagenda nambaye neza bakambwira yuko ngo ngiye ngo mbonye poromosiyo. Imana itugirire neza. Yego, nuko nguko duhanura, nuko nguko turi kwerekwa muri iyi minsi. Ariko ndashimira Imana yuko yaduhaye ijambo, yaduhaye Bibiliya. Imana yacu ishimwe cyane. Muririmbyi yuzuye umwuka wera araririmba, aravuga ngo nishimiye ko data wa twese yandikishije iby'urukundo rwe. Twishimire ko data wa twese yandikishije iby'urukundo rwe biri muri iyi Bibiliya. Imana ishimwe. Akira ubuhanuzi bukubwira ngo Imana iguhaye ishusho uyu mwaka utarashira. Akira ubuhanuzi bukubwira ngo ayo mabuye yawe Imana igiye kuza kuyasigaho amabara meza. Hari amabara atari meza, ayiwe, hari amazina atari meza, hari amatitire atari meza, ariko Imana igiduha amabara meza, amabara yo kwifuzwa, amabara abandi bakeneye. Imana nawe irabizi ko yakubera, nawe bitabera nuko bitinda kuza. Akira ibara uhawe na papa, akira ibara uhawe n'Imana. Bene data, ibyo tutahawe na mafamiye, iminani tutahawe n'ababyeyi, uyu mwami twizeye, iyo dukijwe tukamwizera abasha kuduha iminani. Mu minani aduha harimo n'amabara. Imana ishimwe cyane. Ndashimira Imana umwaka wa 2019. Haleluya. Muri ubwo buzima bwose nanyuzemo, najyaga ndota kenshi, mbona ndota ntwite, ngo nkabona ndatwite, ngo kandi nkabona nsa neza. Imana ishimwe. Cyari igihe cyarageze ndatwita, mwita inda y'umwana w'umukobwa. Aribyo sezerano Imana yanyerekaga ko uwo mwana ari wo munezero wanjye, aribwo nzatangira kwishima, aribwo nzatangira guseka. Kandi icyo gihe nari narabyaye, ntugiye ngo nari narabuze urubyaro. Mu bibazo nari mfite ntabwo harimo kubura urubyaro. Imana ishimwe. Haleluya. 2019 Imana inyuranye amaboko, Imana inyuranye ibihe, Imana impa umunezero. Ni nabwo nabyaye mu uwo mwana, namubyaye tariki 30 z'ukwa munani. Ariko uyu mwana nyimara kutwitiye inda nyimara gusama, Imana yatangiye gufungura, Imana yatangiye kunsesa, Imana yatangiye kumpa icyerekezo, Imana ikugirire neza. Muririmbyi aravuga ngo sinzi ukuntu bigenza, ariko icyo nzi nuko iyo utegetse biratungana. Imana ishimwe. Haleluya. Ntabwo uyu mwana yavuye mu nda nzaniye amafaranga, ntabwo uyu mwana yavuye mu nda agize gute. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe. Ntabwo nigeze mwita pisi, ariko najyaga numva ijwi rimbwira ngo uyu mwana ni pisi, uyu mwana ni mahoro, akuzaniye amahoro utigeze ubona. Haleluya. Nababwiye ngo imyaka yose yari imyaka y'ubusharire. Imana yajyaga imbwira ngo mwana wanjye,
ngukuriyeho ibintu bishariye. Ndashimira Imana ko Imana yankwiyeho ibintu bishariye. Mwene data uriho unyumva, humura, Imana ibasha kugukuraho ubuzima bushariye. Imana ibasha gukuraho ibishariri. Imana ibasha kuguha ishusho. Imana ibasha kugutereraho amabara meza, ibintu bikagenda neza. 2019 umwaka, imfura y'imyaka mu buzima bwanjye. Ntago nzi ukuntu Imana yabigenje, ntago nakubwira ngo yampaye imodoka, ntago nakubwira ngo yampaye amafaranga. Imana yasohoje isezerano ryo kubyara uwo mwana. Kubyara uwo mwana hari ibintu byarangiranye nabyo, hari ibyatangiranye nabyo. Nawe hari isezerano ufite, tugiye gusenga Imana. Hari isezerano ufite, hari inzozi ujya urota, hari ikintu kizaza kikarangiza ibintu. Aleluya. Ni Imana inyuranye ibihe maze bikabaho, itegekesha ibyo yaremye, ijambo ryayo bikemera. Tunezerewe n'Imana, tubabaye nabwo niyo iyihamagaye umuntu ntarara mu isi irakomeye. Hejuru yayo nta yindi Mana iriho. Sinkuruma imbano, dufite Imana ikomeye. Haleluya. Imana ishimwe, ni Imana inyuranye ibihe, itegekesha ibyo yaremye, ijambo ryayo bikemera. Yo mwene data, Imana ikumpera umugisha, Imana ikugirire neza. Imana inyuranye ibihe, Imana imenya igihe turimo, kamenya ikindi gihe tuzinjiramo, kamenya igihe ibintu bizahindukira. Imana ishimwe. Hari ibihe byawe bizarangizwa n'ikanzu y'ubururu uzaguruka yambara. Hari ibihe byawe bizarangizwa n'umuntu uzaguha isaha. Hari ibihe byawe bizarangizwa no kwimuka kwawe. Ayiwe Mana. Hari ibihe byawe bizarangizwa n'agatambaro uzagura k'imironko k'umutuku, urimo witemberera uhure n'umuntu ukagure. Imana ihita ivuga ngo iki gihe kirageze. Hari ibintu birangiye, hari n'ibitangiye. Weho ujya wibwira ngo zatabarwa, ngo uvuye hehe, ngo ugiye hehe, ngo uciye hehe. Hari akantu gatoya kari mu buzima bwawe kazaba, akagira ibintu birangira, akagira n'ibindi bitangira. Ariko ibyo byose biba bitewe n'ukuntu Imana yabiteguye, n'ukuntu Imana yabishyizeho. Imana ishimwe. Ngiye kugusengera ko intambara zanjye zose zarangijwe n'uriya mwana w'umukobwa. Yo ndacyari ku rugamba ariko ntacyo bimbwiye. Imana hari ibintu yarangije. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Ngo kera ngo hajyaga habaho n'abapfumu, babitaga abapfumu, ariko hari n'ababaga ari abakozi b'Imana, ariko kubera ko ari ryo zina, hari abantu babivukanaga impano y'Imana ko ari ryo zina, ntibari bazi Imana ko ari abakozi b'Imana. Buranga umuhanuzi nahanura bigasohora zemerwe. Umuntu wese uvuga ikintu kigasohora bari umuhanuzi. Imana itugirire neza. Hari umukecuru watubwiye ati nigeze kujya kuvoma ahantu, ati mura n'umuntu ataraza arandeba, arambwira ngo wa mukobwa, ngo yarakira umukobwa nibwo yaragishaka, ngo aramubwira ati wa mukobwa uzagira atuzababarira iwawe, atari kuzagira amahoro, uzagira amahoro atari uko nyoko bukwa atamaze kwitaba Imana. Ati kandi ntazapfa vuba, atazapfa kera. Yesu we nukuri. Reka nkubwire, hari ikintu kijya kirangiza ibintu. Imana ishimwe. Kibazo urimo hari ikintu kizakirangiza. Imana ishimwe cyane. Ntago nifurije abakecuru gupfa, mbahaye urugero, kandi abanyoko bukwe bose ntago ari babi, kandi mwabagore bwe mujye mukunda abanyoko bukwe. Nyoko bukwe ni nk'umwana yumuguriye akabomba arishima, nukuri, ndetse akanakubwira n'ibyo utazi. Ariko uwo nguwo we yari umurozi, yari mubi. Ariko reka mbabwire ngo uwo mukecuru yapfuye afite imyaka ngo niba ari 100. Ibaze, Imana izi igihe ibintu byawe bizarangirira. Imana ishimwe. Reka ngusengere, ndashoje. Imana ibaha umugisha. Reka ngusengere, Imana iguha umugisha, Imana ikugirire neza. Ariko Imana yambwiye ngo akira ishusho, kandi Imana yambwiye ngo amabuye yawe iyateyeho amabara meza. Kandi bene data ngiye kubasengera kugira Imana ibaha ishusho. Abafite amabuye ariko adafite amabara, Imana isigeho utubara mu izina rya Yesu. Nakubwiye, numvise muri njyewe, numvise nashaka ko uyu mwaka uzarangira ibyawe bikimeze gutyo. Nushaka uzashime tariki
30 z'ukwezi kwa 12, ariko iri sezerano ryandika uvuye ngo Imana impaye ishusho kandi Imana impaye isigiyeho utubara, kandi umenye ko ari muri uyu mwaka utararangira ariho Imana itanze ishusho. Ni ubuhanuzi nguha ubyandike. Tariki zingahe mu kwa 12 nzaba ndi hano, tuzafata igihe cyo gushima Imana ko Imana yagiye itanga ishusho. Amen, amen. Ariko ndakuraritse kubera ibihe turimo byuko tugomba kuvugurura insengero, ntago turi kubasha guteranira ku rusengero, ariko ndagira ngo mbararike kuri Zoom. Dufite Zoom duterana saa 11 buri cyumweru. Wowe rero ukeneye guterana natwe dusenga, tubohoza, twakira ishusho, twakira amabara meza, hano kuri radio tugira akanya gato, ariko kuri Zoom dusenga nk'amasaha 4 dusengera ibyifuza abantu babohoka. Uze kunsaba link kuri 0781152736 0781152736. muze kunsaba link kugira tubashe guterana saa 11 kuri Zoom. Kandi dufite ibihe byiza. Imana iri gutanga amashusho, Imana iri gutanga amabara meza, Imana aratubwiye ngo idutabaye bahuze. Iyo niyo password. Abantu bari gusakuza ngo insengero zirafunze, mubareke. Twebwe Imana iri kudutabara. Imana ibahumugisha, Imana ibagirire neza. Ngiye gusengera abantu bakeneye ishusho, ngiye gusengera abantu bakeneye amabara meza. Uwiteka arabishoboye, arabibasha. Hari utubara ngiye Imana yagiye impa. Imana yampaye inzu, iryo nibara. Imana yampaye amahoro yo mu mutima. Mana nari kuzatoragura amashashi, ariko ndi mu bagore bashima Imana, ndi mu bagore bambara bakaberwa, ndi mu bagore batabyuka bahondagura abana. Bene data, ari umuntu abaho ukabyukana umujinya, umwana ukamuhondagura, umukozi akabaragowe. Hari n'igihe umuntu yatukaga umukozi, wasubira mu nzu ugasanga umukozi yigendera. Nibikurima bibi biri gutuma bigendera. Ariko uyu munsi ntabwo nkiri muri uwo mubare, ndanezerewe, ndanyuzwe kubera Imana. Haleluya. Yo murakoze, Imana ibahumugisha. Kandi reka mbabwire ngo abantu bafite inzozi barose ariko bakabura ubusobanuro, munyarukire kuri channel yanjye yitwa Agasambi TV. Hariho ubusobanuro bw'inzozi zose mwarose. Mwibuke gukora subscribe, ntacyo bitwaye, no gushyigikira ivuga butumwa. Imana ishimwe. Agasambi TV mudusure, hariho ubuhamya, hariho ibintu byiza cyane. Reka dusenga n'Imana. Abantu bakeneye gusengana natwe saa 11 kuri Zoom, munsabe link. Nubu tuvugana wayisaba, iyo nimero yanjye iri kuri WhatsApp, kandi turaza kubona Imana. Reka ngusengere. Imana iguha ishusho, Imana igusigireho akabara, kuko birashoboka. Uwiteka mwami wanjye, ndagushimye, ndaguhimbaje. Uri Imana ishobora byose, uri Imana nziza, uri data wa twese.